twagize challenges nyinshi cyane ariko byose bikaba kwihangana tugeze hagati Habyarimana ati turakomeza yonaye kutwemera bakumva ko turi mu Rwanda batuba mu Bugande dushinga tujya ku mipaka tucukurira cye turarwana Habyarimana abona ko duhari cyavuyemo turafite ngo tujya ahantu bita gikoba murahazi gikoba mujya muhabona aho bita ngo ni agataka k'u Rwanda ka mbere ariko warwana kugira ngo navuge ngo nakarwanye neza asinze urugamba akabwira ngo mu kinyankore sinzi niba rucyumva bavuga ngo uri umusheja icyakwise no ku munyarwanda ngo uri umugabo ngo ari kwicyakwisha no kuri umunyarwanda kandi imagine ubundi rero buriya siyasa ni nziza cyane ariko iraniranye haba isasu mbonye ivyo uvuga muracyumva buri isasu irakuzibura ukumva urakubwira ukabwiza ururimi ukaguhendahenda ukavugana ugasubira ukongera ariko iyo byanze ufite ukuri ufite impamvu then ubwo isasu iyo rije uyageza kuzibuka amatwi icyabaye niki rero ni ukuvuga ngo cyakugeragaho ni ukugarezinga ni ukubaka igihugu kubaka igihugu kimeze gutyo kirimo ibibazo nk'ibyo ngibyo ntabwo byari byoroshye ariko kubera perezida wa repubulika dufite uyu munsi Paul Kagame Imana yabahaye Imana yabahaye yewe ntari gushidikanya sinzi ko hari ikintu kinyejana n'ukinyejana tuga ikiganiro mu buryo bwihuse mu bice bitatu bice bitatu icya mbere nicyo ndi buvuge kubera ko twese ko turi aha n'abandi badahari hari ibyo basomye hari fokita baranga ibyo ngiye kuvuga hari benshi ngira ngo barabisomye mu buryo bumwe na mu bundi igihugu cyacu cy'u Rwanda cyabayeho mbere yacu kubaho twasanze kiriho gifite ukuntu cyabayeho gifite ukuntu cyahanzwe kuba u Rwanda iyo bavuga ngo u Rwanda rwa Gasabo bifite icyo bivuze kari akantu gato kava mu gihugu kiba kinini tugiye gusobanura ibintu bya hambere twarara hano ariko icyiza mujya mubona ibihugu byose bya by'isi nangwa se ngarukiye hafi nko mu biyaga bigari nangwa no muri South Africa u Rwanda bihugu byatanzwe n'abandi ntabwo rurimo cyumva gutangwa n'abandi ni ikintu kuvuga ngo abantu baremye igihugu baragisatura bagiha abandi basatura bagenda baha abandi ariko u Rwanda kugira ngo baruhe ahubwo barutwaye ubundi u Rwanda rwahanzwe n'abanyarwanda ntabwo twarugabanye nk'uko ugabana umugabane nk'uko ugabana ikintu muzabikurikirane neza cyane rwaremwe n'abagihanga rwaremwe n'abanyarwanda bararuhanga rw'u Rwanda nta ahubwo rumaze kuba runini bagiye kukata barutwara ariko twebwe ntabwo baduhaye uvuge ngo ubutwari bw'u Rwanda ni ubwa kera bwabayeho kuva mbere ngira ngo niyo habayeho iminsi mikuru yabyo mujye mubibona
icyo gihe mbere ya 90 ubwo ni muza 60 inyuma za 60 kera urwanda rwariho kandi rwagiye rugira abayobozi batandukanye tuvuge ingoma ya cyami ifite ibyakoze iyo tuvuga repubulika zabayeho ifite ibyakoze harimo bibi harimo ibyiza ariko byose babikoreraga mu rwanda ruriho rwaremwe na gihanga siko bimeze ariko hari abantu bitiranye ibintu icyo gihe bavuga ingoma ya cyami barayoboye cyami yarayoboye ibyakoze tutabinyuzeho ngira ngo nubwo ntabyara ngo de ariko nta bibi yakoze nk'ibya za repubulika zakurikiye ibyo abantu bose barabizi ingoma ya cyami irangiye uko cyami yavuyeho murajya mumusaba murabizi abayikuyeho abazi nyakaduruvayo nabera bateje ibibazo n'uyu munsi bigitukurikirana ndashaka kunyura mu nihuta icyo gihe icyari u Rwanda cyari gifite abanyarwanda bavuga ururimi rumwe bafatanyije badafite umwiryane ariko batandukanyije batakutiramo amoko moko atandukanye abahutu abatwa batutsi ibintu nk'ibyo ngibyo kugira ngo babone uko baturwanisha n'uko uko dushwana uko dupfa barabuye gusobanuza ngo uti uri wa mwese uyu mwitu uyu mwitu uriya ushingiye kuki nta muntu ugibisobanura barivuga ngo ni abahinzi ngo babumbyi ngo aborozi ibyo ntabwo ari ikintu basobanura ngo uvuge ngo gitandukanye abantu ushobora no korora nkanabumba ushobora no guhinga nkanorora ibyo ntabwo ari ikintu watandukanya abantu ariko iyo uguye mu bantu badasobanukiwe neza ukigira ishu abantu bakacyumva bagatemana abantu barakira abanyamahanga barakirema kiba ikibazo ngo mu cyami ivuyeho hajyaho repubulika murabizi ari mbonye umutwa ari Kayibanda ari Habyarimana bajya bakurikirana ibyabaye nta kindi cyabaye muri icyo gihe uretse gucamwo abanyarwanda ibice bakomeza ya gahunda abanyamahanga babashyizemo uciye abantu ibice rero byanze bikunze habamo intambara habamo batabyemera habamo abakandamizwa harimo abapfa harimo abahunga kuva muri 60 kuza ukageze muri 72 ukaza ukagera muri 94 zari intambara gusa nta muntu n'umwe wageze avuga ati abanyarwanda ni bamwe reka tubabumbire hamwe tugire ubumwe havuyemo gutandukanya abantu mu turere havuyemo gutandukanya abantu mu mashuri mu gutandukanya abantu mu buryo butandukanye bwose abantu bacika ibice ibyo rero byose mbabwira uwo mwiryane uteza ibibazo buryo ushobora kwirukankana umuntu akiruka guhunga wamushyitse ahantu ku kibambasi atagifite ahajya akemera mukarwana icyo gihe abantu byateje ikibazo icyavuyemo niki icyavuyemo ni ukwica abantu kwica batandukanya ayo moko bibasira ubwo bari bise abatutsi barabica nta muntu upfira guhera gushira barabatwikira barabanyaga icyavuyemo bwari ubuhunzi barahunga
bahungira mu bihugu bitandukanye by'isi. Nta munyarwanda utageze bakwira imishwaro baba mu gihugu. N'abari mu gihugu nabo ubwabo basaga nk'impunzi kuko cyangwa se nk'abafungwa. Niba tuzi ibintu byari mu Rwanda ahangaha, umuntu yabaga ari mu karere ntamenya kandi aho gaherereye, yajya kuva mu karere ajya mu kandi agasaba icyangombwa. Ntimujya mubyumva? Yaba agiye ahantu bakamubaza aho avuye, imodoka ikagira nomero z'ako karere, imodoka mugenzamwe akabaho ya Butare ntihuze ikagira uko igaragara n'iya Kibungo ikagira uko igaragara. Abantu batangiye kugira indangamuntu zigaragaza amoko yabo. Murabizi mwese, cyari ibibazo bikomeye. Abantu bamwe barahunga baragenda, abandi basigara mu gihugu. Abandi mu gihugu nabo ubwabo baraho nyine, nkubwira baraho basa n'abafungwa. Ari ukubera ko nyine buriya umuntu yagukoropye mu mutwe, hari igihe utayibona ukabona ko uri mu mahoro ko ntayo. Abantu bajya hanze, abandi abatutsi bajya hanze barahunga, bakwira imishwaro babiyo, birarangira igihugu kiba gito. Igihugu kiba gitoya ngo kimera nk'ikirahure rusa nk'amazi, kiba gito uburyo abantu badakwirwamo. Ubwo ni hydrogia Habyarimana abana ko ari gito. U Rwanda ntabwo abantu barukwirwamo, ahubwo aho bari nibagumeyo ntacyo babaye. Uru ni u Rwanda rw'icyo gihe. Habaho ku bitero byagiye biza nyuma nihuse, iyo bitaga inyenzi mwajyaga mubyumva, baraswa Sabweye, baraswa Mugesera, baraswa Nyagatare, mujya mubikurikirana intambara irandirana. Ariko byaterwaga nabwo n'umubabaro. Umubabaro buriya ukoresha amakosa iyo utitonze n'agahinda kenshi. Icyo gihe abarwanaga iyo ntambara bari bavuye mu Rwanda, ariko nyine kubera yuko icyo gihe ntabwo ari nk'iki, bararaswa basubira mu mahanga baragenda. Ariko kubera ko hari impamvu yatumaga bibaho, ntayo mpamvu yagiye. Iyo mpamvu ntawe yigeze ijya, iyo yarasigaye abantu baragenda barahunga ibintu bibi, ariko impamvu irasigara. Buriya impamvu ni ikintu gikomeye cyane. Baragenda barabyara bagira abana twese nk'abandi. Nihuse ejo bundi 1990 habaho igitero kivuze iki? Hari impamvu. U Rwanda ni urw'Abanyarwanda kandi bose na negosiyasiyoni zabayeho ni nyinshi kugira ngo Abanyarwanda batahe nta ntambara, ariko ntibyashobotse kubera ko ubuyobozi bwa icyo gihe bwumvaga abantu badafite rights mu gihugu, muri icyo gihugu badakuka barimo. Hajyaho umuryango FPR, umuryango FPR ugiyeho wakoze byinshi kugira ngo abanyarwanda batahe mu buryo bwiza, ariko ntibyashoboka. Ubundi rero buriya siyasa ni nziza cyane, ariko inaniranye haba isasu. Mwanya vya vuga mara chumba. Buri isasu ya kuzibu urukumva. Una kubwira, kubwiza ururimi, kaguhenda henda, mukavugana, kusubira, ukongera. Ariko iyo byanze ufite ukuri, ufite impamvu, then ubwo isasu iyo rije uyageza kuzibuka amatwi. Binaniranye FPR ibaka igisirikare tumuze kwita APR, RPF
igenga RPA turumvikana ari basirikare b'icyo gihinkotanye habango batari mahanga bari mu bihugu bitandukanye hari bavuye Uganda bavuye Kongo bakeya n'abandi ba yabagenenga bava mu Burundi n'ahandi hatandukanye no mu Rwanda ariko ibyo biza kuba nyuma ariko mbere hazo force yari mu gisirikare cya NRA twari turimo twari tuyobowe na Fanifari Bwigema mujya murabizi mwese ntabwo ari bishyashya turatera itariki ya mbere ukwezi kwa cumi muri 1990 tutse ka Gitumba icyo gihe bigaragara ko abanyarwanda basubiye iwabo ubwo tugiye ku mugaragaro ni ukuvuga ngo tugomba guharanira ukuri ukuri twaharaniraga ni iki ni ukuvuga ngo abanyarwanda bagomba kuba mu gihugu bose bagomba kuba umwe bagomba gufatanya ibiri mu gihugu bose bagomba kugira ubumwe bagomba nta muntu ugomba guheza undi kuko icyo gihe no mu Rwanda hari abantu batigaga kujya kwiga umuntu akareba kugira ngo arebe amanota akabanza akareba ubwoko niba ufite menshi ibyo ntibimureba ubwo waza kuringaniza kubera ubwoko kuko 80 ugomba guhita ngo bakagenda 14 umwe ibintu byo nyibi ntibarebe amanota yawe ahubwo bakareba icyo uri cyo cyangwa gucyara igihugu mu Rwanda hari igihe rutabayeho intambara itangiye tariki ya mbere tariki ya kabiri umuyobozi arapfa ubwo ibibazo biratangiye maranyumva icyo mvuga ibibazo biratangiye tutakaje umuyobozi ndetse n'abandi bagomeza bapfa kubera intambara nta ntambara n'imwe twatera ngo irangiye nta ofisa upfuye nta komanda upfuye ntabwo byaga byoroshye mu kubitura ya mbere icyo gihe nyakubahwa perezida Paul Kagame dufite uyu munsi kumana ikivu ntabwo arahari yari mahanga yaragiye kwiga ibya gisirikare intambara imaze gukomera umuyobozi amaze gupfa afandaraza ibintu byose arabireka arabisiga icyo nshaka kubabwira ni iki ni ukuvuga ngo kwitanga ni ikintu gikomeye cyane ari Rwigema watugiye imbere muri Uganda yari umuyobozi ukomeye cyane w'ikirenga ari komandi shifu dufite uyu munsi izo egiserensi yari umuyobozi ukomeye yari n'amashuri yari muri Amerika ntacyo abuze ari ba bunyenyezi mujya mwumva bari burugari komandazi ari ba ndugute nabo bose bari burugari komandazi abantu bose bari bakomeye cyane ntacyo bari bavuze ariko bari bavuze igihugu bari bavuze iwabo kuko aho twari turi wajyaga urwana mukarwaye intambara abagandi wagize intambara nyinshi intambara Museveni na Boti twarirwanye babirebire hari abanyarwanda benshi cyane benshi intambara ya Boti na Museveni haguye nk'abanyarwanda batagira imbarwa benshi ariko warwana kugira ngo umuntu avuge ngo nakarwanye neza asinze urugamba akababwira ngo mu kinyankore sinzi niba urucyumva akababwira ngo uriye umusheja icyakwise no kuba umunyarwanda ngo uri umugabo ngo ariko icyakwishe no kuba umunyarwanda kandi imagine niryo shimwa guhaye uri umugabo sha urwa neza ariko ikibazo ufite no kuba umunyarwanda icyo ni ikibazo gikomeye cyane abanyarwanda bamena amaraso muri Bugande ibyo ni byinshi cyane sinabitindaho so afana amaze kuza ubyo gihe umuyobozi amaze kuraswa murumva ibibazo byabaye byinshi
habaye gutakaza morale habaye gutakaza gahunda habaye ibintu bimwe bidusoganezite murabyumva ariko cyangwa cyo kwitanga Perezida wa Repubulika dufite uyu munsi aje ateye ingufu aba ari we uyobora uru rugamba aba ari we uhagararira uyobora izo ngabo abakemana hayo kumanda ashyiraho gahunda uko urugamba rugomba kugenda ari igihe byo kuvuga n'iki byo kuvuga n'urubyiruko uhereye kuri we kugeza kuri twebwe n'abandi w'urubyiruko gusa yari muto cyane yari umwana muto turi abantu turi abasore ariko twebwe ntabwo twarebaga umuntu imyaka afite y'ubuto twamuriraga mu buyobozi ni muto ni urubyiruko turi urubyiruko twese ariko twebwe twavuga ngo ni imyaka murangana nangwe muruta twarebaga twamuriraga mu buyobozi kandi buhambaye ashepinga igisirikare yoganizinga RPF yoganizinga RP urugamba rurakomera biza kugeraho bintu bikaze twarabyumvishije Habyarimana amaze kwivuga yuko inkotanyi zitsinze zinjiye ka Gitumba zigiye yarangiye umuyobozi aravuga ati oya Habyarimana atugeze kuri ka Gitumba abantu basubiyeyo bavuye kugira ngo bishoboke ni uko tumwereka yuko tugihari yoganizinga fosi iragenda amajoro yose igihe cyose ijya Gatuna uvuye ka Gitumba irasa Gatuna boda bavuga se abantu uko bari baragiye kandi bavuye he ibintu biratangira twinjira mu Rwanda dukomeza intambara twagize cyarengeze nyinshi cyane ariko byose bikaba kwihangana tugeze hagati Habyarimana ati turakomeza kutwemera bakumva ko turi mu Rwanda batuba mu Bugande dushinga tujya ku mipaka tucukura indake turarwana Habyarimana abona ko duhari cyavuyemo turafite ngo tujya ahantu bita Gikoba murahazi Gikoba mujya muhabona aho bita ngo ni agataka k'u Rwanda ka mbere habereye isobanuro rikomeye cyane Leta Habyarimana igeraho ivuga ko bidashoboka kuhava byanze totari kuko ntacyo atakoze abazerwa abanyarwanda abafaransa ntacyo batakoze ariko kwa kwitanga ya disipurine babasaba buri munsi turavuga ati twaje dufite impamvu kandi iyo mpamvu iracyahari Habyarimana bananira icyavuyemo twari masenga tumaze kubasaba byumba ndetse turasaba byumba twari basize tugera ahantu zangarama n'ahandi ibita ngo ni tariki 8 rwitinyamujya muyumva si tuyimaje amaguru bavuze induru umuyobozi watubwira ati nimusubire inyuma mubihorere imbaraga mufite n'ubushake mufite n'ubushobozi mufite ntabwo bwagiye mubareke muhorere dusubire inyuma Habyarimana atera agati mu ryinyo avuga ati oke siyasa niba atayumva reka moto turahari tumaze kwiyubaka dufite abasore dufite intwaro twongeye tumucyagiga hirya no hino reka turebe turasaba byumba tumaze kubasaba byumba araburoga ubwo tureta bibaze kuba nini cyane ariko twagiraga ibibazo kubera yuko icya mbere tere twagoreragaho abenshi ntabwo bari bayizi byari ikibazo Habyarimana yari afite intwaro zahabwa n'abafaransa n'ibindi nyinshi mu buryo butari byoroshye ariko wa muhate na kwa kwitanga na ya disipurine twabihagazeho bitugeze aho tugomba kuba tugera tuza kurasa byumba turakomeza intambara noneho imaze kuryoha ubwo imaze kugera teritori nini ukaba umeze neza wumva muri iyi ntambara iba yaryoshye
mu Rwanda bisubiranamwe amashyaka arahaguruka mwarabyumvishije murabyize amashyaka arahaguruka buryo iyo ufashe CNN murazize CNN yamuzona izo ufashe ukazishyira mu icupa ujya gupfunda usanga zose zapfuye ziraryana wari mubizi buryo rero n'abantu batagira ukuri n'abantu barwanira ubusa iyo bageze hagati barashwana bakaryana ubwabo bashyaka arahaguruka Habyarimana Habyarimana ibintu biradogera icyo yakoze yasubukuye umugambi wa mbere wo muri 63 na rimwe ngira ngo wo muri 72 na gatatu wo kwica Abatutsi kuko yari yatangiye kera azakibirira mujya mwumva azabugesera mujya mwumva n'ahandi heshi yica yasaga nk'ugerageza kureba ko ingira ngo imahora ikora asubukura umugambi kuko yari yarawuteguye ntabwo wavuga ngo umuntu apfuye nimugoroba mu gitondo abantu bose barashize buri muntu ari ahantu agomba kwica umuntu kuko buri mutu aho yari ari yari afite abantu agomba kumwica ibyo ntabwo bipanga mu ijoro rimwe n'ibintu byari byarapanzwe ategura yarategura jenoside baza kumurasa ibyo bagenda badushinja bitari nabyo araswa na bene wabo batangira gukorera mu Batutsi barica barimbura barabamara umuyobozi wacu ari kumanda ikifu uyu munsi dufite aravuga ati ntabwo abanyarwanda bagomba gushira Habyarimana agomba guhagarika jenoside niyo mpamvu ashobora kwihagarika yewe ndayihagarika abwira ingabo za divansinga tuzi Kigali habanje kuza 600 ariko byigihe nta jenoside yari yabe bitangiye ayo burenganzira isohoka mu SND ingabo za divansinga Habyarimana tumuha ibyo yari akwiriye kubabona kuko twamuhaye isomo ubundi nuko adahari ariko ibyo byose mbabwira byakozwe n'iki n'urubyiruko niyo mpamvu ndimo mbibabwira nta musaza 90% uko tuba tumeze wari urubyiruko byakorwaga n'urubyiruko n'abicaga abantu mu Rwanda bakurikije iki urubyiruko murumva uruhare rw'urubyiruko murarwumva urubyiruko rwakoze jenoside ubundi urubyiruko rwagaragaje jenoside mara ibyo mvuga kuva ku rubyiruko rufite imbaraga zikomeye cyane ni mwebwe buzima bw'igihugu intambara iraba ntabitinzeho Kigali yarafatwa kwezi kwa karindwi gusa n'icyenye jenoside irahagarara ariko muri ibyo bihe bya jenoside muri ibihe by'intambara byakorwaga n'urubyiruko abapfuye bari urubyiruko both side abagize jenoside ari twe inkotanyi bari abana batoya cyane abo babyeyi barakoresheje kugira ngo bice Abatutsi bari abana bato cyane bari urubyiruko bivuze ko urubyiruko rufite uruhare rukomeye cyane ku gihugu cyarwo mwebwe rero abari hano mukwiye kubyumva n'abagenzi banyu mbere urubyiruko rwishe abantu urubyiruko rutabaye abantu urubyiruko rwari mu gihugu rwishe Abatutsi urubyiruko rwari hanze rutabaye abanyarwanda bose murabyumva mvuga byose n'urubyiruko ibyo rero birangiye iki gice kirangiye nzimone kugira ngo tutange n'umwanya haze igihe gikomeye cyane noneho iyo imana ntambara ibaye abantu barapfuye u Rwanda rwari rufite ikibazo cyane hari abantu bari barabeshye bari bashyize abantu ikintu b'abanyamahanga intambara imaze kurangira muri 1994 hari
icyifuzo cyabaye kivugwa n'abatari abanyarwanda ariko kibabaje cyoje cyane giteye agahinda intambara irangiye cyane na kane baravuga ngo ndetse n'ibihugu duturanye ngo u Rwanda ntabwo rukiri u Rwanda rukwiriye kugabanwa ibihugu bituranye bikarugabana murabyumva byavugana n'abanyamahanga ntabwo ni uvuge ngo ntakanaka nakanaka muzabikurikirana u Rwanda ntirukiriho nta nubwo rubishoboka u Rwanda rukwiriye kugabanwa n'ibihugu bituranye bakarugabana rukarangira kuva kuri mapu barajya baravuga icyifuzo cya kabiri ngo abanyarwanda nibidashoboka ntabwo bashobora kubana ngo babe babe bagire ubumwe ahubwo dukwiye kurusatura kuva Gicumbi ukagera mu Bugesera noneho ngo abahutu ngo bakajya iburengerazuba abasoka bakajya iburasirazuba ntumbaze ukuntu bari kubivangura jyewe mwarabyumvishe muzabibona urwo ni rwo Rwanda abantu bifuzaga ariko icyo bateraga ni iki u Rwanda rufite ibibazo bikomeye cyane abantu barapfuye muri jenoside bishe abantu imirambo iruzuye isiranuka imbwa zirarya abantu mabyumva byari agahinda gakomeye cyane the same time abantu barimo batahuka bava mu mahanga baraza muri bya bibazo abandi barahunga bajya Kongo abari muri Kongo nabo barahunga baza mu Rwanda murabyumva abajenosideri bose n'abandi bahungiye bacurika Zaire aba impunzi za kera ziva Zaire ziratahuka abarundi abandi bamuhungira i Burundi Burundi abantu bari Burundi bataha impunzi zari zibona zahangaha mu Rwanda zirimo zasubira i Burundi urumva iyo ntuza urujya n'uruza byari mu Rwanda uru Rwanda ntabwo rwari rumeze nabi abahunguka tugomba kubakira abahunga ubu nabo baragiye ariko bazagira nabo bakira bagarukye abaje baturutse hirya no hino bageze muri Kigali hirya no hino ntibafite aho bajya ibintu byose ni akajagari niyo mpamvu bajya kubona ukabona ngo bajya kugera muri Kigali ugasanga inzu zose ziriho ibyapa ikintu bita ngo yafashwe murakizi yafashwe umuntu akaza gushyiraho icyapa ku inzu yafashwe undi akaza agakiba muri agashyira icye nawe ati nanjye nayifashe hano mu mujyi wa Kigali ndetse n'abantu bagafata n'ibidashoboka umuntu ashobora kuza agafata nka sitade ati ni iwanjye kuko burya mwagafata inzu nini ati ni inkwiye nkafata nka banka byari ibintu biteye ubwoba murabizi mwese mwabyumvishije iyo situasiyo rero iyo situasiyo ni ukugira ngo ujye kwikaruma abantu bashyira hamwe ntabwo byari byoroshye ubwo ni nyuma ya jenoside ubwo hari imiborogo y'abapfushije ababo FDR n'abasirikare babyara imana bari hakurya muri Kongo ku mupaka abantu bakavuga ati rero u Rwanda ntabwo rukiriho reka turugabane ariko ikintu bibeshye ni kimwe abavuga bibeshye ni ikintu kimwe bibeshyaga ko bibeshyaga ingufu za RPF bibeshyaga ingufu za RPF icyo kintu ni ikintu cyabihishe kuva kera bihishwe n'izo ngufu ntibazimenye ko zihari icyabaye ni iki rero ni ukuvuga ngo cyakugeragaho ni ukugarezinga ni ukubaka igihugu kubaka igihugu kimeze gutyo kirimo ibibazo nk'ibyo ngibyo ntabwo byari byoroshye ariko kubera perezida wa repubulika dufite uyu munsi Paul Kagame ni imana yabahaye yewe ntari gushidikanya sinzi ko hari ikindi kinyejana n'ukinyejana
n'ubunyeshana nta wundi muntu wari gushobora ibyo bintu ngo bishyire ku murongo bitungane hajyaho leta kugira ngo bitungane uwundi kuyobora murabizi bizimungu bigeze hagati bijyamo akajagari nabyo byatumwa ko kubensesi z'abantu bitandukanye ntari butindeho byose byashaka kutudindiza kudusubiza inyuma ariko izo kisese aravuga ati no ntabwo ushobora gusubira inyuma dufite impamvu tugomba kubaka abanyarwanda tugomba kubaka igihugu kikagira abanyarwanda bamwe kikagira ubumwe kikaba igihugu gifatika ibyo byose ni ukuturangaza kubaka igihugu rero byarakomeje bigenda bite ni ukuvuga ngo leta imaze kujyaho muzi ko umujyi wa kigali ukuntu aya mashanyarazi arimo imbwa zarimo zaratubwije zirya abantu imbwa jasiti zigenda zirya abantu nawe rero pashoni ikomeye cyane uzi kugira pashoni yo kwirukana imbwa mu mujyi wa kigali zirya abantu zamenyereye kurya abantu hano mu mujyi wa kigali byari ikibazo gikomeye cyane ibyo byose bivaho leta irubakwa itangira kumenya ubuzima bw'igihugu cyacu icyakozwe ni iki rero gutuza abantu baje bava imihanda yose no kubakura mu bintu bitari ibyabo bakagira ahandi bajya ariko uzi gukura umuntu mu nzu yafashe atari niye mukagira amahane mukamara mukaburana induzi kavuga azi ngo si bakananira mu mazu nabyo byari urugamba rutoroshye rukomeye ntabwo byari ibintu byoroshye ibyo rero nabyo wari umuntu ukomeye cyane gutuza abantu kugira ngo bajye aho berekera aho baba leta ifata abahungutse bose ishyiraho gahunda oruganize ukuntu bagomba kuba mu gihugu abahunze bari hakurya bari bateye ibibazo nabo leta ishaka ko bagaruka ariko birananirana ariko icyavuyemo ni uko byashobotse bite ubundi abantu bifuzaga yuko twebwe turi bu bwica abantu muri Kongo impunzi ibintu bigacika ariko abantu bose bari barahunze bavuye mu gihugu hangaha arabicanye ari n'abandi bose bagarutse mu Rwanda nta sasu rivuze kandi baraza mu gihugu cyabo nabwo habanje negotiation ko nabwo gutaha abantu bagira bakabica amatwi abandi bica amatwi ntibabyitaho kandi bari hakurya hariya boteze umutekano mu cy'amakampu murayizi murabazi za Bukavu za Goma hose haruzuye abasore b'Abanyarwanda bavanze interahamwe bavanzwe n'Abanyarwanda bandi rakajagari umuyobozi aravuga ati ntabwo twabyemera abanyarwanda ntibatahe abatemera ko bataha umuti turawufite niyo bitumvikanywe neza hari ibyo tugomba kwikorera icyakozwe ni uko habaye intambara hagati y'u Rwanda na Kongo Zaire murayizi mwese mwarikurikiranye Kongo turarwana mu nzira ataha zose ntawupfuye nta sasu ntacyo urugamba rurakomeza Kongo iza ku ariko buriya muzi yuko igihugu cyafashe ikindi ku mbaraga zacyo mu isi ni bingahe bajya gukurikira Amerika yafashe yani wa perezida bicaga ninde ni Saddam ninde ninde bateye Saddam
bagira barasa barafata ariko wenda warafite impamvu ya musimbizi ariko u Rwanda aba ntagumva ko rwarwana Kongo ruyineshe mvuga bitashoboka niho nababwira ngo ni ukwibeshya imbaraga z'abantu kandi n'uyu munsi abantu bakaba bakizibeshya impunzi zataha zisubira iwazo zirubakirwa zishyirwa mu miryango yabo abasirikare bajya mu zindi ngabo abagomba kujya ngo bajyamwo ibyo bikorwa n'abake murabizi mwarabikurikiye abaturage basubiraho mu byaro umutekano uragaruka ariko kubera ko hari ikidobya abantu bakomeza bakiserera kugira ngo habe intambara burya iyo umuntu uyu mwanzi wakwanze aba yamaze gukwanga burya ntahajya ngo nyamusha umugani ngo ngwindyagihimwa n'indyamiriza uramubona ukabutura ndyagi ariko ntacyo bitwaye nanjye ndakubona abamaze gutahuka u Rwanda ntirwacitse intege ingabo ntizacitse intege zakoze ibikorwa byinshi cyane bavuga ati n'abantu batashye kubaka igihugu ntabwo ari amasasu gusa ntabwo ari intambara gusa intambara irahagaze ariko abo twarwaniriye bagomba kubaho bate bagomba kugira aho barara bagomba kugira icyo barya bagomba kugira aho banyura bagomba kugira aho bigira bagomba kugira ibintu byinshi cyane noneho havutse yuko abantu impunzi zimaze kuza bashyira hamwe mu mazu bubaka leta iravuga iti rero ntabwo abanyarwanda bagize ibibazo byaguma bityo kuko amikoro ni make leta iravuga iti reka dushyireho ikigega gifasha abagize ibibazo murabizi mwese abana benshi baramujyana bigishwa n'ibigega amafaranga bubaka abanyarwanda barafite ibibazo baraza bari mu manza iyo ufashe impunzi nanga abantu abicanyi bari bafashwe bafunze muri za perizo kugira ngo imanza zabo zirangire n'umwuzukuru n'umwuzukuru zari kuzaza zitarangiye ntabwo byagushoboka mu mategeko asanzwe bazana umuco w'agacaca hijyaho murabizi mwese igira icyo ukora abantu bamwe bajya muri gacaca ndetse bamwe barafungurwa hari imbabazi z'umukuru w'igihugu byose ni ukubaka igihugu burya ngo imiterere ntihaka ni ukwirengagiza abantu bakakomeza bakabaho ariko bikanga mu nda ntibabyemere icyakozwe aravuga ati abantu baraje ubwo baje bagomba kubaho kubaho n'ubuzima leta iravuga ito ya reka dushyireho ubuvuzi niba dufashe n'abantu ariko n'ubuvuzi bujyeho turebe uko abantu babaho abantu niba bariho bagomba kwiga twubaka amashuri kugira ngo abantu babone aho bigira yari yasenyutse avuga hari abantu badafite ubushobozi ariko reka dushyireho n'andi mashuri ashoboka badushyizeho na yene dushyizeho twerumva uko ni ukubaka igihugu kuko ntibaba n'abantu bazivuga ngaho ugomba kwigisha abantu ba bantu bafite amashuri ba bantu bavurwa bagomba kugira aho banyura habaho kubaka imihanda iri muri uru Rwanda ntabwo yigeze irimo kuva u Rwanda rubayeho uko ni ukubaka igihugu baravuga ati imidugudu ni ngombwa bubakira abantu batishoboye none uyu munsi barubaka imidugudu y'icyitegererezo ibintu bikorwa ntabwo yigeze kuba mu Rwanda kuva rubayeho ibyo ni ukubaka igihugu kubaka igihugu ntabwo ari amasasu ku Rwanda reka noneho dukore ibiteza abanyarwanda imbere kubaka imidugudu y'icyitegererezo ibi ngibi byose ni ukubaka
kubaka umutekano uhamye burya ariko mbabwire gufata igihugu ni ibintu bikomeye kugifata ukarwana kugifata ariko ikiza cyabyo iyo ufashe buno butaka uburangije ugashaka buriye niba ufashe kino kigo urashaka icyo wakuriye niba ufashe aho urashaka hariya bikarangira imyaka ariko bikarangira ntusubire inyuma ariko kurigira umutekano w'ibyo bintu ni ibintu uhoramo kurinda isinduka nta kintu gikomeye nko kurinda igihugu kugifata byatwaye imyaka ine sibyo ariko tumaze imyaka 28 turi mu bibazo byo kurinda igihugu nta nubwo ari gusa bizakomeza n'abandi bazadukurikira kuko ni intambara itazashira kuko ibyo wagezeho hari abandi batifuza ko bigumana bimeze neza bishaka imbaraga zawe rero kugira ngo habeho kurinda igihugu ibyo byose rero n'urubyiruko rubikora nta bandi babikora ibyo rero nababwiraga byose byakozwe n'urubyiruko niba ugize umutekano ntuzagire umutekano hantareba uzatanga amashanyarazi uzatanga amazi ibyo byose abaturage babikeneye uzubaka amavuriro byose mwarabikoze twarabikoze ibyo rero byose ni ukubaka igihugu noneho icy'akarusho rero u Rwanda ingabo z'u Rwanda ubu zimaze kuba nahoze bivuga ntabwo zikiri hano gusa zaguye amarembo Central Africa n'ahandi muri none mujye mubikurikirana ibyo byose bikorwa n'urubyiruko nta musaza uriyo ni mwebwe n'urubyiruko ni byinshi ntasobanura uyu munsi ngo mbirangize ariko icyo ushaka kubabwira njyewe nagiye muri akazi muri 82 nari muto cyane mfite imyaka yagera nka 20 gutyo no kugeza uyu munsi ntabwo numva ntuje ngo umutekano uruhare nta nubwo natuza mba numva igihe cyose umutekano ushobora kwangirika nari urubyiruko ubu ndi umusaza na bagenzi banjye barakuze ni bande bazasimbura abo simwebwe kugera rero ngo mubigereho utamenye iyo ava ntamenye aho ageze nta nubwo amenya ahantu mugomba kumenya aho muvuye mukamenya aho mugeze uyu munsi noneho bikabaha imbaraga zo kumenya aho mugana ariko igihe muzaba urubyiruko rw'enjoyimenti gusa kwinjoyinga gusa ntabwo bizashoboka ibyo mbwiye byose byakozwe byose kugeza uyu munsi ari imbere ari inyuma ari uyu munsi n'urubyiruko rwabikoze kandi uyu munsi dufite urubyiruko ngira ngo 70% y'abanyarwanda n'urubyiruko siko bimeze ni mwebwe rwanda rw'ejo nta wundi ni mwebwe gusa kugira ngo bishoboke bigomba iki icya mbere gikomeye ni disipurine kugira disipurine icyo ni ikintu gikomeye cyane iyo ni intwaro ikomeye cyane mukwiriye guhagararaho dufite ibihugu byinshi tubangikanye n'ibindi bafite n'ibintu byinshi n'amafaranga n'intwaro n'ubutaka bunini ariko iyo ntwaro yitwa disipurine iyo ntwaro yitwa umuco iyo wayitakaje nayo byakumarira ntabwo rero icya kabiri ni ukwitanga
ukitanga wese utitangira itama kavuga kuti igihugu ni cyanjye ngomba kugiharanira kuharanira igihugu kwawe ntabwo uri kuvuga amasasu gusa kujya kurwana none se media ziriho zitesha umutwe baba bagiye ku rugamba si media ntimuzizi nasanga abaziro bafite imbunda ariko iyo niyo mbunda ye nawe rero nk'umuryuro nukwiriye gusinzira nk'uko umuntu utaringa igihugu cyawe barakivuga iki ese aha ngaha bavuga nibyo njyewe ngiye gukora iki nk'urubyiruko ntabwo mbyemera uvuze gutya akavuga ati nawe urabeshya ukamuha difference iyo ni isasu ibyo no kwitanga haba urugamba rw'amasasu ukaburi tayari haba urugamba rw'amagambo ukaburi tayari turumvikana icyo mvuga urwo ni urubyiruko dukeneye ntabwo dukeneye urubyiruko rw'urumogi ntabwo dukeneye urubyiruko rw'iki rw'urumogi ntabwo dukeneye urubyiruko rw'iki rw'ubujura ntabwo dukeneye urubyiruko rw'iki rutakaza agaciro rw'urusinzi si umwana w'umuhungu w'umukobwa ufite icyo yakamaze yabaye umusinzi totari ni umunywarumogi ni umujura ufata abakiriya muri polisi iyo usanze muri polisi hari urubyiruko abana batanu n'icumi bafunzwe uba ukwiriye kubabara kuko ni urubyiruko icyo mvuga muracyumva ni urubyiruko nubona umwana ku muhanda yasinze avuga amagambure atubaha umubyeyi atubaha umuntu bahuye tuba dutakaje ntabwo uwo mwana azafata imbunda ngo arwane igihugu nta n'ubwo uwo mwana azasubiza wa wundi kuri twita wavuze ibidakwiye kuko ntabwo afite umwanya ntabwo ahari ntabwo tayari uzasubiza se utasomye nezo uzanywa usinde usome uzanywa urumogi usome icyo gihe tuba dutakaza urubyiruko ari rwo rwanda rw'ejo urubyiruko ni rwo kino gihugu urubyiruko ni rwo rwubaka kino gihugu rwubatse kino gihugu mukwiriye kuba urubyiruko rw'intangarugero murangije icyo mvuga umukobwa w'urubyiruko ukwiriye kuba umukobwa w'urubyiruko ibyo mwabona yavuze ukwiriye kuba umukobwa wumva ushaka kumera nka musaza wawe nawe muzima ukwiriye kuba umukobwa w'urubyiruko ufite umusaruro ugaragariza igihugu cyawe nawe ubwawe wishimiye ko uwutanga ariko ntabwo ukwiriye kuba umukobwa urangije amashuri cyangwa udashaka kwiga hanyuma ukumva icyakunezeza ari ukubyara n'ubwisi n'umugezi ni byose ubwo ni uburere no kuba umukobwa ufite agaciro uzubaka ukagira urugo rwawe ukagira agaciro ukabyara abana ukabarera bakagira agaciro igihugu kikagira agaciro uwo niwe mukobwa w'urubyiruko w'umunyarwanda dukeneye munyumve neza kuko kwangirika ni akantu gato ntacyo bitwaye ndaje ntacyo ugenda ugiye mugomba kumva ko muri abakobwa bazava nk'abadamu bazavamo abayobozi bakina igihugu bazabyara abana bakabarera bakabatoza umuco tukagira u Rwanda ruzahora rurambye ibyo ubonye umukobwa w'urubyiruko umuhungu umenya uti ni umusore ndi tayari kuri buri kintu cyose uzahitinga u Rwanda mu magambo ntangana nawe uzashaka kuzana intwaro ndi tayari ushaka bizinesi kurusha amafaranga ndetse kuyakorera ntetse igihugu cyanjye imbere ubu ni urubyiruko dukeneye ariko ntabwo dukeneye urubyiruko rurarunywa bugacya rwasinze rwaryamye rukabyuka rujya kunywa bugacya rwasinze rwaryamye ubwo u Rwanda mwaba murusubije inyuma totari
muranyumva rubyiruko bose bakora ibyo bakoze ibyo n'urubyiruko uyu munsi umuntu uhagaza imyaka mfite uyu munsi ntabwo mfite n'imyaka ingana niyo mfite ubu ngubu nabikunda nabikunda nzaba ntakiriho sibyo ushaka guhitamwo gushaka nuko bireka ushaka guhitamo business ukayireka ushaka guhitamo kujya muri Amerika ntujyeyo ariko gupfa ukanuta cyose uzapfa sibyo ariko upfuye waramaze iki ikibazo upfuye waramaze iki ikibazo mufite umwanya wo gucyuzinga igihugu cyanyu uko kizabaho mufite amahirwe mufite igihugu kibakunze kibaha amahirwe 100% mufite umuyobozi w'igihugu uyu munsi ukunze urubyiruko birenze kwemera abanyarwanda bakunda bose ariko urubyiruko byo birenze kwemera uko azi agaciro k'urubyiruko iyo cyansi mufite rero mwipfusha ubusa turumvikana mwipfusha ubusa igihugu ni cyanyu nta nyiracyo wundi nta muzungu ariko muzi ko mu Rwanda hegeze kuba abaminisitiri bagera ku 8 b'ababirigi murabizi ntibageze kuba b'ababirigi b'abaminisitiri nibyo mushaka se muzi ko abantu bita ka Kigali ahantu usamuye hano hino ni hehe abanyarwanda batanyuraga tutari bakanyura hirya ngo ni abazungu murabizi byose nibyo dushaka mwese mutegereje yuko abo aribo bazaduhitamo ko tubaho umukuru w'igihugu yaravuze turi musitago aravuga ngo icyama icyo tuvuga iki icyo musinge w'u Rwanda mujya mubisoma aravuga ngo niba urwanya ukora ibibi ntabwo ukora ibibi nkawe nese ubwo uzafata umwari umugi nawe wararunywa niba ushaka guhindura ibintu bikaba byiza bamwiza kuko nuba mubi ibyo ukora bizaba bibi ariko ikibatangaza urubyiruko mwebwe ushobora kubyuka saa 12 ujya mu kazi ugakaraba ukagira icyo saa 10 ukabajya ku kazi ngo urukora na karindwi uracyaryama urubyiruko saa 3 umusore araryamye saa 3 umukobwa nk'umwe araryamye nyina arimo arakoropa murabyumva ariko ni mwebwe mbwira umusore umukobwa araryamye saa 3 mama na papa bafite umukozi arimo arakoropa undi arimo arateka ukaryama ukumva ko ari amahoro ubundi umwana muri neza ntabwo muri imirimo ndabizi muranyumva nabi papa arabyutse na mama bajya mu kazi umukozi arimo arakoropa undi afashe umwana umukobwa w'inkumi arasinziriye ubona urubyiruko uzakanguka ryari umurimo n'uwakozwe kare hano hari ababyeyi barabyumva nyango ubu rubyiruko ntabwo ari rwo umusore araryamye papa yabyutse yagiye ngo arananiwe ngo ejo ngo ari mu kizami none niba ari mu kizami dukora iki araruhutse kaza ku buryo ukayinanura abaza umukozi ngo ariko ngo cyari hehe ubu n'urubyiruko ruzahagarara rukarwara kino gihugu tugomba guhumuka tukazinduka tugakora niyo mpamvu ubona umwana w'umuzungu wagiye imyaka 17 n'umunani nangahe bakamujugunyirira ngo kwenda akagenda akajya gusutagurika akabaho natwe rero ntabwo ariko tubikoze ariko tugomba kuba urubyiruko rureba kure umubiri uko uwutoje umubiri uko uwutoje niko utora
nutoza ubunebwe uzaba umunebwe tutari ariko mubiri iyo utoje kubyusa saa kumi n'imwe niyo udafite aramu mu mutwira ibirimo usanga yageze nutoza kwihuta uzihuta nutoza umunebwe uzaba umunebwe ntabwo urubyiruko rukwiye kuba urunebwe iyo tuba urunebwe abanebwe tuba tugishyika gituba n'ubu iyo tutitanga umuyobozi wacu amaze gupfa ubu tuba turi Zambia niba resi imaze sibyo tuba turi hari n'abatubwira ngo dusubire ngo Uganda ngo tujye ahantu bita Karamajongo iyo ngiyo ngo tujye gukora ryogo Karamajongo niyo iyo iyo utaye Mbarara utaye Masaka utaye Kampala utaye ibihugu byose ujya Karamajongo utaye niyo bigwa ngo ujye gukora ryogo yo kuzajya kuzugatera u Rwanda none se bo ntibazakora ryogo ahubwo rero mugomba kugira umuhati urubyiruko mugomba kugira umuhati turumvikana niba hari urumeza atyo ugende ribe imeho mubaka ugomba kugira umuhati ugomba kubyuka kare ugomba gukora imirimo ya kare ugomba kwihuta muri wowe none se kambabaza ikibazo kimwe dufite umuyobozi w'igihugu utuyobora uyu munsi nyakubahwa perezida wa repubulika ntimumuzi ngo umwe uturutse bukura kwira mujye mubona aruhuka ntagira uburiri ntagira aho aryama urahamurusha ntegereza ko ushobora no kumara iminsi atageze no ku buriri ugiye kumbitekereza kuko ugiye kujya mubona none se haramurusha aho aryama hari umubwira se ati nuryama ndagukubita ariko wa wundi uvuga ngo nuryama ndagukubita niwe amurimwo kuki tutigana uwo muyobozi kuko dufite icyo tureberaho yabikoze ari urubyiruko ashaje cy'ibikora niwo mubiri navuga ngo umubiri utoza ikintu uratora si byo yatoje umubiri we gukora no kubwira no kwitanga birafata ntibyahinduka twamwiganye ko tukimufite murabyumva mugomba kuba urubyiruko rwiza rukora rwihuta icyanyuma urubyiruko rugira isuku nta rubyiruko rutagira isuku urubyiruko isuku ni ubuzima bw'umuntu ariko birababaje cyane kubona umuntu w'umusore cyangwa inkumi arara mu nzu nk'aha ngaha wazoshya ku irembo ngo aha ni kwande ngo ni kwa kanaka ubwo harimo abasore batatu harimo inkumi eshanu ariko urajya kwinjira ukajya guha ibyatsi ngo kandi yajya kubyuka akaba ari simati wese n'umusatsi wakubise umusore akajya batekubisemo akanyagira ari ugashanga arataha mu rwina iyo udafite uwo ni urubyiruko se ubwo no mu bwonko harimo wa mwana si byo nta rubyiruko rugira umwana ugomba gukora ahantu heza kuba ahantu heza wimbwira ngo nitaje ni kadasitire nowe nishaka inzu y'ibyatsi ariko iraha isukuye nishaka ufite ishuka imwe ariko imeshe nishaka ufite intebe imwe ariko ihanaguye nishaka bakabaho ariko gahanaguye tumvikana ariko nugira isuku undi akayigira niyo mpamvu ngo Kigali ifite isuku rero nta nkumi nta musore watahanye n'ibishashi ku muryango kera bajya ariko mufite n'amahirwe ntabwo ukirambagiza basabwe gutana mu nzira uko abantu baje gufata irembo ubundi umuntu yarambagizaga kaza mu rugo akareba
nyirabukwe nasaba akavuga ati hano hari umugeni mwagize amahirwe mubazana mutubwira ngo dore uwanjye rero mugomba kugira isuku hari abahungu ari abakobwa sibyo hari urubyiruko atagira isuku nimugira isuku u Rwanda ruzagira isuku ku mubiri ku muhanda ku nzu no mu bwonko nugira umwanda n'ubwonko vire vire ibyo ndababwiye u Rwanda rwacu ni rutoya mu buso 3,000 angahe mugaye nani hayo si nkaho 30 nimwagiye amashuri se n'ubizi ntabwo mujya gukora intuza ariko ubwo ari rutoya mu buso abanyarwanda mu mutwe ni bagari sibyo reka tube bagari igihugu cyose tuzagenda u Rwanda ntabwo murabyemera se n'ubu mwari muzi ko ejo bundi inama ibara hano yabere hano yari kuhabera muri 90 hari warubizi 95 hari warubizi se ntimubona nigeze kubwira abantu abavugani rero mu myaka mike nk'icumi ni umupira w'isi uzabera mu Rwanda bari banyije ngo he ngo wanyu hano se n'inyamara uzahabera ejo bundi babonye cyogamo bati uziba ibintu bavuze ko bishoboka ndetse hari cyabe ku gatatu hari abandi ku gatatu hazaza nabo ntibi ngibi saba umupira ndetse abayobora umupira niba baje mu Rwanda kuki umupira uzasigarayo niba uyobora abayobora umupira bazaza mu Rwanda umupira uzasigarayo ute next umupira ariko byose ni twebwe uzatuma bibaho mwebwe urubyiruko sibyo mwebwe urubyiruko ni mu muzatuma bibaho ndababwiye ngo urwanu urwanyu nta wundi nyirarwo ni mwebwe nta muzungu nta mugande nta murundi nta ene ni abanyarwanda n'abanyarwandakazi urubyiruko urwanu urwanyu nimutsigira ku byo mubona uyu munsi muzaba mutakaje ikintu gikomeye cyane sibyo ntimuzemere ko u Rwanda rube ingaruzo muheto ntabwo bishoboka ntabwo ngo u Rwanda rwaremwe n'abanyarwanda ntabwo twarugabanye ntabwo ari impano twahawe nibo baruremye abakurambere ntabwo rero rwaba ingaruzo muheto kandi kuva kera ntibishoboka nimubyemera u Rwanda ruzaguma ari u Rwanda rwiza kugeza iherezo ariko ntegeze ko mutabyanga mwese kuko hari abenshi bumva agaciro k'igihugu mukunda igihugu cyanyu rero mugiha agaciro kugira ngo n'utuyobora uyu munsi aho ageze hose mwari mvuga ngo jyewe bavuga ngo abanyarwanda igikombe ni icy'abanyarwanda ibingibi abanyarwanda nibigi bana badushaho amati nta bandi bindi n'amashyari ariko nimukore abishwe n'amashyari bapfi iyo twaye kimwe uravuze ngo urupfu rwose agira isoni ushingura akabwira abwira wikora ubabaje wa mugana wa mugabo azimanike sibyo ariko mukore igihugu mukunda igihugu mukitangire ni cyanyu ndi hano uyu munsi nundi hari uyu munsi ariko ejo mu gitondo ntabwo turashaje igihugu kirimo amaboko yanyu ntabwo dukwiriye gusaza ngo tuzirukanye imisozi duhunga dushaje mutagize imuruka muri abana mwamuhemutse cyane ntimuzatatse igihango buri umwe ahari yisuzume icyakora kitari cyiza gihindure icyiza kigishe mugenzi we iyo guhitera imbere murumva murakoze cyane gisa